Genda imyaka yanyu karumba umuti na wundi urabwirwe munde dore ayo mazi yo kumabata bacika nibwo bukungu mutazi nibyo nababwiraga rero bariya abantu bacukura kariyeri n'amabuye y'agaciro barangiza ntibasuranye aho bacukuye nibo batwangiriza ubutaka ugasanga isuri irabutembanye ku buryo bukabije kandi gandakeka ari nako amategeko abibasaba oya rwose ntibajye bacukura ariko banasubira naho ubundi ubutaka buraducika pepepe dore gakwaya yateraga ibiti biri hanze yigaramije yaranze no kuva mu mumenyeka none araririra mu myotsi ngo isuri imutwara iyi myaka nta mpungu zimusize ku gasi turatabaza mutwumve imvura iragwa ubutaka bukagenda twahinga ntitweze turatabaza nimutwumve bungabunga amazi twubaka ibigega twuhira imyaka duhinga materasi dutere ibiti harimo n'ibiribwa tubitere ku nkombe z'imigezi maze amazi asagambe kw'amazi